gutwarwa igikombe n'ikipe ya Police nimwakire gute? Ni ibintu bitubabaje kuko ikipe yitwa Police niyo yaba ari amakipe yo mu Rwanda yose yakwiteranya tugakina, ariko se wakina ute nta mutoza? Uriya ikintu kitubabaza ni uburyo twaguze abakinnyi tukaba tugiye gukina na Azam, nta mukinnyi n'umwe mu bo yaguze inyuma bari abawinga babiri yari yashyiramo ngo agerageze, none se tuzakina tukikinisha muzungu? Ok, ntacyo, reka tubyemere. Bayihaye Lampt Suwane amushyiramo aje kudefanda iki? Ubundi ushyiramo umudefanseri kugira ngo wenda afashe abandi kubera ko watsinze ushaka kudefanda, none se buriya Suwane aba yamushyizemo ngo akore? Ikibazo muri kubona mu ikipe yanyu ni umutoza? Reka nkubwire, ni umutoza inshuro imwe kugeza. Reka nkubwire, si umutoza. Ubundi uriya ni ivaze ni iki? Bamwirukane na Azamu tutarakina twebwe. Njyewe ndagira ngo tunakubwira ikindi kintu, iyi Ferwafa nibatubwire nimba tura ana ni mu mahanga, twe turi Abanyarwanda, ibyishimo byacu imitima yacu barayica, twe turapfa. Ni gute amakipe agura abanyamahanga 12 Ferwafa igapanga abanyamahanga 6? Aha ni muri champion zateye imbere, abanyamahanga bakina basi 9. Impamvu batwaye igikombe nuko mutakinisha abanyamahanga? Reka ngo ita reka nguhe idonido, reka nguhe idonido, sibyo? Ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo Ferwafa agakanya nta muwinga dufite, dufite abawinga b'abanyamahanga. Nagurishije na nyogokuru mvi Rusizi icyangugu nje kureba APR, ubu ishyamba rya Nyungwe ndarinyuramo gute? Ida, turababaye, umutoza ni foroje wa kabiri, nta kintu kimwe kirimo. Ufasha abanyamahanga 6 bakwemereye, ushyizemo umwe Dawuda niwe wabanjemo wabibonye, ufashe baroboneka ukwemo Mbaho Maho wakwatakishije abataka 2, ibaze kugira ngo sisitemu ya 4-4-2 Kazungu niwe ubivuga, uri gushaka igitego ukabura abataka 2. Kazungu ajya abivuga musemaji niwe ubivuga ati ubusimba na Yanga reba iyi Police itwaye igikombe, Azamu tuzakwitwa 4, nta kintu kirimo, ubu si ishyamba rya Nyungwe ndarinyuramo gute?